ariko uyu muntu abaye wa kabiri tumu hano kuri uyu mugezi wo hepfo nubundi ha twakuye mu ndi muntu nubundi byari nta n'ibyumweru bibiri birashira tuhamuvunye no kuvuga ngo rero ikibazo kiraha ngaha aba bantu bari kujugunwa muno mu mugezi nta wamenya gahunda uko zimeze n'abari kubatamo. Aba ni bamwe mu baturage bashungereye inzego z'umutekano zirimo gukuramo uyu murambo mu mugezi wa Nyabugogo akaba ari ku rugabano rw'umurenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge ndetse no mu murenge wa Kigali nawo mu karere ka Nyarugenge. Kuvugana n'abaturage ntabwo byigeze bitworohera habe namba kuko umwe mu bakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha ribu atahwemye kudusaba ko twakagombye kuzinga kamera ngo nituvugane n'abaturage nubwo mu buryo bugoranye nyuma abaturage baje kutuvugisha. Mu babonye uyu murambo bwa mbere bagahuruza inzego z'umutekano bavuga ko ari abana bari barimo kwidumbaguza muri uyu mugezi wa Nyabugogo ngo bakaza gutungurwa n'uko bahingutswe n'umurambo batigeze bamenya imyirondoro yawo ngo dore ko nta byangombwa yasanga bagenzi banje nyine bari bari koga bari koga nje kwa narindi mu rugo nataje kwidumba nyine bari kuroba baramubona ari gutemba turuka kwibuye hari akwitiyo bavugije induru nuruka mu rugo ngisoni numwe mu twana twa turi koga mageze turamubona tumukuramo tumushira ku ruhande niba nubuka neza ari mu masamba irasanga 3 gutyo tumukuramo nyine bajya guhamagara kuri ribo mumukuramo uyu muntu mwasanze mumuzi bwo yarameze ate mumukuramo yarameze neza ariko twamushyize ku ruhande atangira kuva amaraso mu mazuru ariko twamurebye tubona tutamuzi. Abaturage bakomeza bavuga ko bahangayikishijwe n'ikibazo cy'umutekano mu kidahwema kugaragara aha hantu ngo dore ko yatari wo murambo wa mbere ukuwe muri uyu mugezi wa Nyabugogo nta mvura yaguye ngo bakeke ko wenda ari uwaba yaguye mu mugezi wa Nyabugogo wuzuye ariko uyu muntu abaye wa kabiri tumu hano kuri uyu mugezi wo hepfo nubundi ha twakuye mu ndi muntu nubundi byari nta n'ibyumweru bibiri birashira tuhamuvunye no kuvuga ngo rero ikibazo kiraha ngaha aba bantu bari kujugunwa muno mu mugezi nta wamenya gahunda uko zimeze n'abari kubatamo ariko nge nkaba mbona ikibazo kiri hano cy'umutekano ariko nk'uyu mugezi bashiraho umutekano ukomeye cyane noneho n'iyi migano ko hari nk'ahantu ugera cyane nk'arahepfo ugasanga rwose nk'umasambiri n'igice yijimye ku buryo umuntu ashobora kuba yagukurura hano muri aya mazi bityo rero tukaba dusaba inzego z'umutekano kuba impande y'uyu mugezi badushyiraho umutekano uhagije kugira ngo abantu babashe kuba bagira umutekano w'ubuzima bwabo. None se atawe umutekano muke ya buri munsi hagenda hagwamo abantu buri munsi utazi ukuntu byagenze kibazo rero biragaragara ko ni nk'abantu baba bafitanye nk'amakimbirane n'abandi byaba ngombwa nk'umuntu akaba yakuzana nijoro akakunigiramo ahangaha akakujugunya mu mazi bityo rero tukaba twasaba ko bakaza umutekano kuri impande y'izi nkengero z'amazi. Uyu musore wapfuye ari mu kigero cy'imyaka ingahe ubwo musanze mu muzi? Uyu musore ngiye mvuye Nyaruguru mu kanya nsanga barimo bamufunga ariko noneho biragaragara ko yarakira umwana muto cyane kandi n'uwaguye hariya hepfo nawe yari umwana muto cyane ubwo rero kuba impamvu nta wamenya ngo abari kubikora ni bande cyangwa se wenda niba ari abantu bafitanye amakimbirane n'abantu bakaba wenda bakora nk'iperereza bakamenya nk'abantu baba babikoze kandi none kibaje giteye agahinda nuko nk'abantu baba baguyemo hano usanga nta byangombwa bafite babibatse bityo bakabura kirengera kandi n'abantu baba babuze bitewe uko n'abantu nk'ubu yigeze nko kuri station polisi cyangwa kuri ribu usanga abantu bari kurega babuze abantu babo nk'abamwe ugasanga rero ni nk'aba ngaba bamwe baguye mu mazi ariko nta adresse bagira kubera nta byangombwa babafite. Umva hakorwa iki kugira ngo hirindwe iyo mirambo ikomeza kujugunywamo muri uyu mugezi? Icyakwirindwa rero ni uko icyakorwa nuko leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yashyira uburinzi cyane umutekano nk'abari abanyerondo bakaba bashyira irondo hano impande y'amazi kugira ngo umutekano ubashe kuba waboneka. Ari mvuye za rutonde mbona abantu barahuruye nanyuza mpuruye mbona umurambo hariya ndatabaza inzego zose zishoboka nawe ndabiyambaza nk'abantu
mpageze ndareba uyu muntu se bite nuwahe nibwo kuki abana nibambwiye ariko ati twamwine mu mazi ko nanye nageze nkuruye twamwine mu mazi none nuko natwe tumubonye dutabariza inzego zize dufashe nk'abantu nabo baturebe ngo tumuzi barabana barimo bagwa mu mazi nuko nayibonye umuntu nanye utamba kugenda ndahurura ndatabaza nibona naje gutananya mbiyambaza nk'abavandimwe mu mutabare kuko mutubera hafi nuko nayibonye umurambo yari umugabo yari umuntu no musore w'ingimbi rwose bona ko ari mu rwose bona ko yarakomeye kuko nakeka cyo ko ntari nabibonye kuko nayibona nabonye ko bamubinye amazi kuko nta n'undi yaratarasaya bamubinye amazi bivuze ngo ni nk'umuntu wishwe kuko njye nabona kuko ntago ntago umuntu yakwite mu mazi nago shobora ntago bishobora ngo yijugunye mu mazi ntago shoboka ashaka kuba bamwishe bageze bana ku mutamu hariya ntawuzaho bya ntawuzwe byagenda ariko niko mbibonye nanjye mbonye ko mutemu hariya nyine mu mazi nanyiza mpurendereye bari kuko bitabaza nuko nanjye nayibonye kandi si ubwa mbere si ubwa kabiri ino nkuru irasanzwe buri gihe polisi iravuga ati mujye mukumire ko ntabwo tutagira tuheye umutekano tubona birenze natwe nuko nanjye narayibonye ko nyine nta kwezi gushobora gusira cyangwa se iminsi hano batubwiye umuntu kandi bamujugunyemo cyangwa se wenda nako nuko nta ubwo umuntu yakwita mu rupfu rureba ngo yiroshye nkuko mutuma kuko nyine umuntu wari muzima abanza bakamutamo nuko nanjye nayibonye niko nabisanze bivuze ngo uyu yishwe niko sinakubikiye niko nabikeka kuko se banyabamwishe ko niko nabikeka kuko nta muntu nta kumuntu yakwica ngo uhite mu ruzi niko nayibonye nanjye gutyo ngenda nk'abandi bose ntambuka niyo makuru nabashije kuba nabona cyangwa se nakuriye niko nanjye nayibonye ikibazo cy'umutekano ahangaha gihagaze gite nimba buri nta kwezi gushobora gushira hadatoraguwemo umuntu cyangwa se hadatoraguwemo umurambo umutekano nta kibazo umeze neza bitewe na leta yacu tuba hafi ariko abanzi ntibabura turakumira bikanga nuko tubibanye natwe gusa polisi iba hafi ba buri munsi n'amahugurwa turayumva twumva amakuru gutya na gutya ariko biranga bikaba ntawe uzi inkumi ntawe uzi abantu bituruka ni uko nyine natwe tubibona rwose ingamba zirakomeje ariko nyine bagire bakomeze n'ubundi ariko nyine nuko natwe tubibona birakomeye mubona hakorwa iki kugira ngo ikibazo gikemuke igikorwa cyo ni icyo nyine ni ugukumira umutekano ntabwo batagira ubwo nyine wumva nuko yumva neza nyine ari ibindi n'ibyo twabyakira kuko ntabwo buri gihe polisi biriya n'inkengo gutabara umutekano ariko ntawe uzi ukuntu bigenda niba babatuma saa kumi z'ubucya cyangwa batake ntawamenya gusa nuko tubibona twumva ati hano hari umuntu umazi gutya na gutya ni uko nyine polisi ibihari ariko nayo ntawe uzi ukuntu bigenda ni uko tubibona ariko nabo nyine mu mutekano baba baduhanura tugira inama ati gutya na gutya mujye mwirinda ibi n'ibi ni uko nyine ariko bikanga bikaba ntawe uzi hano bituruka ntawe uzi n'inkumi nimba bava za ririya bakamutamo ntawe umenya ariko buri mezi nta mezi atanu ashobora gushyira hatubemo umuntu murebye umusanga muri kano gace hari umuzi uko abantu bose barimo kureba nta muntu n'umwe umuzi nta n'uzi n'akanunuke kandi nimba wenda ari wo mu bindi bice by'abwiriya cyangwa se biguriye ko wenda agakeka ko wenda ko ari nk'amazi amuzi ariko ntayo kuko nta mva ntiherutse ubwo rero ntawe uzi akanunuke ntabwo turareba neza ngo tumenye amateka y'imva n'imvano tube ko ari abantu bamuzi gusa abana twamutewe amazi twarebye gutya nk'abantu duhuriye ntitumuzi natwe tubona kubiyambaza nk'abavandimwe ntabwo tumuzi kabisa ku murongo wa telefone twavuganye na Niyibizi Jean Claude umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigali avuga ko batari bazi neza ko hano hari ikibazo cy'umutekano muke ngo ariko ubwo abaturage babigaragaje abagiye kongerwamo ingufu z'abanyerondo imyirondoro ntabwo yamenyekanye twabimenye mu masaha saba nibwo twabimenye duhamagara inzego zibifitiye ububasha kugira ngo badufashe barebe uburyo nyakwigendera yahavanwa icyo ntabwo twari tukivuga ngo hakunze kugaragara imirambo ibyo ntabwo ari byo ntabwo ari byo ariko nimba ari tw'abaturage twabivuga twabikurikirana abantu bakapanga irondo bakagenda umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa na polisi ku bitaro Kacyiru kugira ngo hakorwe isuzumwa hamenyekane icyaba cyamukuye kuri iyi si ya Rurema ubundi habe hanashakishwa umuryango we abe yabasha gushyingurwa BTN TV mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge ndindahiro Valensi Papi